abayanditse batangiye bagira bati bavandimwe bahutu b'induga twebwe twazahajwe n'intambara yashojwe na perezida Yoweri Kaguta Museveni nabo bahuje ubwoko bw'abatutsi ari abo mu Rwanda ari nabo mu mahanga bagambiriye gutsemba icyitwa ikiremwa muntu hutu tubandikiye tubashishikariza kuva ubuzima mu kagibuntu koko rero abahutu babyumva na Ruhengeri dusigaye turi ngerere Museveni yambitse ingabo za leta ya Uganda aziha ubutumwa bwo gufatanya na za nyenzi none zatwirayemo ziratwicirwa agashinyaguro bavandimwe dukunda tubabazwa n'uko muri ako kaga turimo bamwe muri musanga berekana ko bitabareba ubwo se kandi umwanzi wa gahutu washigaje ikingwa dutsembe ko ingufu zacu zitatanye harabibwira ko Museveni n'inyenzi bashaka kurimbura abakiga gusa cyangwa inzu ya perezida Habyarimana bazumirwa ruribikiye n'umwana w'umunyarwanda kandi ngo ruriye abandi nimumenye neza ko umwanzi naturangiza rimwe azadukira nguhongera umwanzi amaribye murakeka se ko kuba mwaramufashijemo umutiza amaboko yo gutsemba gahutu gakiga bizatuma bacira kare urutega ubwo se mwiyibagije ukuntu Habyarimana yabatonesheje none se icyo bamwituye ntimukibonye ese ko bamwe muri mwe mwiyemeje kudutererana bahitamo kwisunga no gutera inkunga gica ugambiriye kudutsemba bazi ko nitumara gushira inyota y'inkota ya gatutsi zabirangiriye aho burya koko niba hari abakibeshya gahunda y'inyenzi inkotanyi n'uko igitero kizakurikira icyagabwe mu Ruhengeri na Byumba kizaturuka i Burundi none se ko twebwe bahutu bo mu majyaruguru tuzaba twashize muzatabarwa nande koko barihima n'umwana w'umunyarwanda bahutu b'induga nimureke kwiyibagiza amateka y'u Rwanda abatutsi bafite uburyo bwinshi bubageza ku migambi yabo buryo ubugome bw'abatutsi si ubwa none ese muribuka amaraso y'inzira karengane yamenwe n'umugabe kazi kanjogera yari afite inkota yitwaga Ruhuga iyo yabaga avuze ngo Ruhuga ifite inyota bazanaga umwana w'umushishe w'umuhutu bakamuha amata yamara kumwuzura inda umwami kazi akayimushinga maze akamuhagurukiraho muribonera namwe ko kuva kera umututsi adashobora kugoheka igihe umuhutu agihumeka cyangwa atamuri munsi y'ibirenge ni ngombwa rero ko mumenye ko mwibeshya iyo mukeka ko gufatanya na Museveni kwa Habyarimana ubutegetsi hari agakiza bizabaronkera mwibagiwe se ko muri politiki ari umukino w'uburyarya harabibeshya ko nibamara guhirika Habyarimana cyangwa gutsemba abakiga bazigaranzura umututsi bakamusubiza i Bugande ibyo ni ukwibeshya cyane inyenzi se zifashishije Museveni nizo zitazi kubara nibagira amahirwe wenda bazabona ubuja n'ubugaragu kuko gusangira ubutegetsi nibyo bishinyagurira ubwo se Museveni yaba yarakenesheje igihugu cya Uganda guri intwaro zo gutera u Rwanda agira ngo umuhutu w'induga cyangwa umukiga rutegeke ubwo se umututsi Museveni yaba yararinze kubaka etamajoro y'inyenzi inkotanyi mu ishyamba rya Cuya agira ngo abahutu mukunde mutegeke u Rwanda ubwo se mwirengagije ibibera mu Burundi hafi yanyu aho imbaga nyamwinshi y'abahutu idahwema kwicwa abatutsi bahi Burundi biyemeje kwica bene wacu b'abahutu nk'abica insina nk'uko bikuye mu mugambi washyizwe ahagaragara n'uwahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri icyo gihugu ari Timon Simbananiye urya ko kumuhuta amenye inda ntamenye inzigo naho umututsi ni kariyo mumenye neza ko gatutsi atigeze bagirwa ko Kanyarengo yavuze ko azavugana n'umututsi ari uko uruhara rwe rumaze kumera umusatsi ntabwo kandi gatutsi yibagiwe ko umuhutu w'induga ariwe wari ku isonga mu bamukuye amata ku munwa mu mwaka w'1959 yewe ngubwira wumva ntavunika hari byinshi dusangiye kandi tuzira niba mushaka ku izina rya gahutu ridasibangana ku isi nimushishoze murebe igikwiye abahutu turugarijwe mureke gutatanya imbaraga mutiza umwanzi umurindi umwanzi wacu dusangiye ni gatutsi nimureke kumuha icyuho nimuze twamagana ubwicanyi bw'inyenzi harya ko kwikiremwa muntu kiba umututsi gusa abandi tubi biti ese ubwo ntimubona ko amacakubira turanga ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubu maze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuruda reka mbabwire ntimufite interineti nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha twabigarutseho kenshi kuva mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 leta y'u Rwanda yari iyobowe na perezida Juvenal Habyarimana yatangije imigambi yo kwigisha gukwirakwiza no kwimakaza ingengabitekerezo ya jenoside mu rwego rwo gutegura jenoside yakorewe abatutsi yifashishije urugamba rwa RP inkotanyi rwo kubohora igihugu gusa kubera ko leta ya Habyarimana yari yubakiye kuri politiki y'ironda karere n'ironda bwoko byari byaratumye abanyarwanda bacikamo ibice mu buryo bukomeye
ubundi bijyanye n'irondabwoko abatutsi bo bari bariyakiriye kubera ko kuva mu mwaka w'1959 byari bizwi neza ko igihugu ari cy'abahutu gusa ko batutsi ari abanyamahanga n'abimukira bafite bene wabo batuye hanze y'igihugu nabo bakabaho bumva ko kuko igihugu atari icyabo ndetse ko rimwe bashobora kwicwa kuko nyine atari abanyarwanda kuko ibyo kwicwa babyumvaga kenshi cyane mu itotezwa ntagereranywa ariko nanone ku bahutu naho hari mironda karere rikomeye hashingiwe kuri gahunda na politiki zari zarashyizweho hashingiwe kuri politiki y'iringaniza kuko kubona akazi ndetse no kubona ishuri byasabaga kuba nibura uvuka mu majyaruguru y'igihugu muri perefegitura za Byumba Ruhengeri na Gisenyi mu Rwanda kutavuka mu majyaruguru cyari ikibazo gikomeye ndetse ku rundi ruhande ibyo byatumaga abategetsi bo muri leta ya Habyarimana benshi bavukaga mu majyaruguru y'igihugu ahitwa mu Rukiga baba imbere cyane mu gutegura umugambi wa genocide aba rero mu gihe urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiraga noneho leta nayo igatangira gutegura umugambi wa genocide yitwaje uru rugamba bari bafite ikibazo ko iyi proje ya genocide ishobora kutazashoboka mu majyepfo kuko bari babizi neza ko imyaka irenga 17 kuva mu mwaka w'1973 ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bumaze butegeka u Rwanda aba baturage bo mu bwoko bw'abahutu mu majyepfo bari barakandamijwe bikomeye mu mitekerereze y'abateguye umugambi wa genocide batangiye gushakisha inzira zose noneho bakora za kampeni zo gukangurira abahutu mu majyepfo bitwaga abanyenduga kugira ngo batangire kwiyumvamo ko bagomba gufasha bene wabo babakiga kuzatsemba umwanzi umwe rukumbi w'u Rwanda n'abahutu ariwe mututsi mu byakozwe bya mbere by'ibanze hatangiye gufatwa bamwe mu bahezanguni b'abahutu babakiga bajyanwa mu bice by'amajyepfo y'igihugu muri za perefegitura zitandukanye zarimo Butare Gikongoro na Cyangugu intagondwa zajyanywe abenshi muri zo bavukaga mu bice bya Ruhengeri na Gisenyi kandi byari bizwi neza ko ari abahezanguni mu ngengabitekerezo ya genocide nifashishije igitabo cya Dr. Bizimana Jean Damascene umunyamateka akaba umushakashatsi ndetse n'umwanditsi kuri genocide yakorewe abatutsi ni igitabo yise inzira ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yagisohoye mu mwaka w'2014 reka noneho ngaruke kuri amwe mu mazina y'abahutu b'abahezanguni bari barimakaje ingengabitekerezo ya genocide bari baje kongera umurego wo kwigisha no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide mu majyepfo idiriye kuzana aba bantu byari bizwi neza ko banga abatutsi yagizwemo uruhare na Nzirorera Joseph wari minisitiri w'inganda ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro n'imyuga nyuma akaba yaraje kuba umunyamabanga mukuru w'ishyaka ryari ku butegetsi mu Rwanda rya MRND afatanyije n'abandi bayobozi bari mu kazu barimo Tadeyo Bagaragaza wayoboraga osiri ishami ry'icyayi uyu Tadeyo Bagaragaza ni umwe mu bantu bateguye genocide yakorewe abatutsi ndetse akaba ari umwe mu bantu babyemereye imbere y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda yarusha muri Tanzania uyu mugambi watangiye gushyirwa mu bikorwa kuva mu mwaka w'1992 bikomeza mu mwaka w'1993 kugeza mu mwaka w'1994 ndetse abashakashatsi benshi banagaragaza ko uburyo bwakoreshejwe mu kohereza aba bantu b'intagondwa muri perefegitura za Butare Gikongoro na Cyangugu byanakozwe mu zindi perefegitura byari bizwi ko zituwe n'abatutsi benshi za Kibuye na Kibungo mu nzira nk'iyo ngiyo rero muri perefegitura ya Gikongoro reka tugaruke ku mazina y'abantu boherejwe bafite misiyo yo gucengeza amatwara ndetse no guhagararira ingengabitekerezo ya genocide bari bavanye mu majyaruguru y'igihugu muri perefegitura ya Gikongoro bagaragaza Michel wayoboraga osirite ishyize mu nganda z'icyayi zo muri Gikongoro abayobozi bakomokaga muri Gisenyi na Ruhengeri nk'ubwo uruganda rwa mata rwashinzwe Juvenal Ndabarinze urwa kitabi ruhabwa Kamodoka Deni urwanshira Kivu rushingwa n'ibizi Stanislas aba bose byari bizwi neza ko ari abayoboke ba MRND na CDR kandi bari barabaswe n'ingengabitekerezo ya genocide nanone kandi imishinga y'ubuhinzi n'ibindi bigo muri Gikongoro nabyo byashinzwe abantu nk'abo kuko nk'ubwo umushinga wo guteza imbere ubuhinzi muri Gikongoro wahawe Dereyehe Charles wavukaga mu Ruhengeri umushinga wa Crete Zaire Niri washinzwe Garikani Hategeka wavukaga ku Gisenyi waje gusimburwa na Celestin Mutabaruka wavukaga mu Ruhengeri nawe ikigo cya Electrogaz ku Gikongoro cyahawe uwitwa Ayurugari wavukaga mu Ruhengeri ikigo cya SOS cyahawe Nyombayire abo bayobozi bose icyo bahuriyeho nuko bakimara kugirwa abayobozi b'izi nganda ndetse n'imishinga bahise bajya iwabo bakomokaga
bazana abakozi babaha akazi muri izo nzego bayoboraga mu buryo buzwi neza. Aba bazanywe nibo babaye interahamwe zikomeye, bagira uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Gikongoro. Kandi muri Gikongoro aba bayobozi bari bafite ubufasha bwa perefe w'iyi perefegitura ya Gikongoro witwa Yozefu Habiyambere, wakomokaga ku Gisenyi, akaba yarahoze ayobora inzego z'iperereza. Ndetse uretse mu nzego za gisivile no mu kigo cya gisirikare byakozwe gutyo, kuko ubwo ku Gikongoro hashyizwe Captain Faustin Sebuhura ukomoka muri Mutura ku Gisenyi, ubwo ni Kibutare hashyizwe Captain Ildefonse Nzeyimana nawe wavukaga Imutura, ndetse aba bose bahabwaga inama za politiki na Barayagwiza Jean Bosco wavukaga hamwe nabo ku Gisenyi. Izi politiki zo kujyana interahamwe muri Gikongoro zajyanye no gutoza izindi nyinshi mu myitozo yakorwaga mu ishyamba rya Nyungwe ndetse no ku ruganda rw'icyayi rw'Imata na Kitabi. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi niho izi interahamwe zakoze akazi kazo, kuko noneho abayobozi bazo baziri imbere. Zagize uruhare mu kwica Abatutsi bari mu duce dutandukanye twa Gikongoro ndetse na mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Izi interahamwe zarifashishijwe mu gushyira iterabwoba ku Batutsi b'abasivile. Ibi byakozwe muri perefegitura ya Gikongoro byanakozwe muri perefegitura ya Butare, aho naho hoherejwe bamwe mu bahezanguni bakomokaga muri Ruhengeri, Byumba na Gisenyi. Uretse Kaminuza y'u Rwanda yayoborwaga na Maurice Ntahobari wari umugabo wa Paul na Nyiramasuhuko, izindi nzego zikomeye zahawe Abanyagisenyi n'Abanyaruhengeri. Ariko nanone kuri Maurice nubwo yari umunyabutare, yahawe ba visiregiteri b'Abakiga barimo Dr. Nshimye Umuremyi Jean Beric Masi wakomokaga muri Komine Butaro mu Ruhengeri, akaba yari visiregiteri wa kampisi ya Butare. Uyu mu buryo bwihariye yagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri perefegitura ya Butare, ndetse undi yari Murego Alphonse wakomokaga ku Gisenyi, akaba yari visiregiteri wa kampisi ya Nyakinama. Umwanya w'umuyobozi w'abakozi muri kaminuza wahawe Mutagoma Deni wakomokaga muri Komini Karago, perefegitura ya Gisenyi, akaba yari umurwanashyaka wa Sederi mu buryo buzwi. Uretse mu myanya ya kaminuza nk'uko byakozwe ku Gikongoro, no muri Butare bahashyize Abahutu b'abahezanguni barimo Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wayoboraga ingabo twagarutseho hejuru. Serivisi y'ibiro y'iperereza Butare yahawe Sylvie Harindintwari wari umusederi ufatanyije kenshi na Kapiteni Nizeyimana mu kunaniza umuperefe w'Umututsi wayoboraga perefegitura ya Butare ariwe Dr. Habyarimana Jean Baptiste. Jandarumori y'Butare yayoborwaga na Majoro Siriyake Habyara Batuma wakomokaga ku Gikongoro waje gusimburwa na Majoro Alfred Rusigariye wakomokaga ku Gisenyi. Uyu rero Majoro Rusigariye Alfred afatanyije na Kapiteni Alphonse Nizeyimana bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi, aho bifashishije abasirikare bato benshi n'ubundi bakomokaga muri Gisenyi na Ruhengeri barimo Suriyeto na Bizimana Jean Pierre wishe umwamikazi Rosalia Gicanda, n'abandi barimo Suriyeto na Niyonteze wabaga muri Kangoma yungirije Kapiteni Nizeyimana iri Defense. Uyu nawe akaba yaragize uruhare rukomeye mu gutsemba Abatutsi Butare. Ntabwo wavuga politiki ya MRN na Sederi yo kuzana interahamwe ndetse n'abandi baheza ngo ni Butare mu mugambi wo gutegura Jenoside ngo wibagirwe kuvuga uruganda rw'ibibiriti sorwari, aho rwari rwarahawe na Higiro Alphonse ngo aruyobore. Uyu nguyu yakomokaga muri Komine Gaseke ku Gisenyi, uyu akaba yari yararongoye Alphonsine Mukamanzi, umukobwa wa Dr. Akingene Emmanuel wari umuganga wihariye wa Perezida Habyarimana. Uyu Higaniro yageze muri uru ruganda tariki ya 13 Gashyantare mu mwaka w'1992 asimbuye undi munyagisenyi witwaga Matayo Ngirira. Uyu Higaniro yaje muri uru ruganda ku bufatanye bwa Matayo Ngirumpatse na Yozefu Nzirorera. Uyu mugabo w'intagondwa yo muri Sederi akigera Butare nta kindi yakoze uretse kuzana bene wabo bo mu bice bya Gisenyi na Ruhengeri. Aba babagara abaheza ngo nibo muri MRN na Sederi, bamwe muri bo bakaba bari interahamwe ndetse n'impuzamugambi bakigera i Butare. Higaniro yabahaye imisiyo yo gushaka Abanyabutare bakabahindura interahamwe. Rero ibi byarakunze kandi kuko Abanyabutare batangiye kwishimira kuba mu mubare w'abagombaga gutsemba Abatutsi, aho imyitozo yo gutoza interahamwe z'Abanyabutare yaberaga mu ruganda imbere. Mu yindi perefegitura ya Cyangugu naho ibyo kohereza Abahutu b'abaheza ngo nibo mu majyaruguru mu bice by'amajyepfo byarakozwe, kuko nk'ubwo iyi perefegitura mu mwaka w'1991 uruganda rwa Simirwa rwahawe umuyobozi mushya ariwe Sebatware Marcel wavukaga muri perefegitura ya Ruhengeri. Ndetse uyu Marcel Sebatware yari mubyara wa General Deogratias Nsabimana
wari umugaba w'ingabo z'u Rwanda. Uyu Marcel Sebatware yari umuyoboke wa CDR ukomeye cyane. Hagati y'umwaka w'1992 n'1994, Marcel Sebatware nawe kimwe na bagenzi be bo mu bindi bigo, nawe yakoze bishoboka byose. Azana abanyaruhengeri n'abanyagisenyi muri uru ruganda, nk'ubwo muri iyi myaka ibiri. Mu bayobozi bakuru n'abashefu b'imirimo muri uru ruganda rwa Simerwa bagera kuri 20, Sebatware yashyizemo 8 bakomokaga mu Ruhengeri na Gisenyi. Uyu Sebatware afatanyije na Perefe Bagambiki Emmanuel, ndetse n'izindi nterahamwe zo muri Cyangugu zarimo Elias Bakundukize, wari umuyobozi wa MRND muri Cyangugu, ndetse na Munyakazi Yusufu, wari interahamwe ikomeye yacururizaga mu Bugarama, ndetse bafatanyije na Lieto na Samuel Imana Ishimwe, wayoboraga ikigo cya gisirikare cya Cyangugu, habayeho gutoza interahamwe mu mwaka w'1993. Izi nterahamwe zari zirangajwe imbere n'abakozi batandukanye bazanywe Cyangugu bavuye muri Ruhengeri na Gisenyi, ndetse n'abanyacyangugu bahinduwe interahamwe. Bakoze jenoside muri Cyangugu ku rwego ruri hejuru, ku buryo muri Simerwa ubwaha babahezanguni b'abahutu bahazanywe bagize uruhare mu kwicisha Abatutsi kugeza ku bakozi bakoranaga. Leta ya Habyarimana imaze kunoza no gushyira mu bikorwa uyu mugambi wo kohereza abahezanguni mu bice by'amajyepfo, aho bitaga mu Nduga, noneho yatangije indi mikorere mishya yo kwandika amabaruwa agumura abaturage b'abahutu bari batuye muri ibi bice by'amajyepfo byitwaga mu Nduga. Amwe mu mabaruwa n'inyandiko byandikiwe abahutu bo mu Nduga ngiye kubigarukaho kugira ngo mwumve urwango rwari rukubiye muri izo nyandiko. Nanone bimwe mu byari bikubiye muri izo nyandiko n'amabaruwa nabyo nabivanye mu gitabo Inzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, cyanditswe na Dr. Bizimana Jean Damascene mu mwaka w'2014. Iyo ngiye kugarukaho n'inyandiko yanditswe tariki ya 12 mu kwa kabiri kw'1993 yandikiwe Abahutu b'Induga. Iyi nyandiko nayigarutseho gake mu kiganiro gishize cyavugaga ku yindi baruwa yavugaga ku itangazo rya Ntibindeba agenda umusederi, ndetse nanakubwiye bayanditse nubwo batigaragaje, ariko bageneye kopi yayo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, Minisitiri w'Intebe, Inama y'Abepiskopi mu Rwanda. Rero ubwo nayivuzeho mu ncamake reka nze nyirambure nkubwire ibyari biyikubiyemo, kuko yari page enye. Abayanditse batangiye bagira bati: "Bavandimwe Bahutu b'Induga, twebwe twazahajwe n'intambara yashojwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni n'abo bahuje ubwoko bw'Abatutsi, ari abo mu Rwanda ari n'abo mu mahanga, bagambiriye gutsemba icyitwa ikiremwa muntu Hutu. Tubandikiye tubashishikariza kuva ubuzima mu kagibuntu. Koko rero Abahutu babyumva na Ruhengeri dusigaye turi ngerere. Museveni yambitse ingabo za Leta ya Uganda, aziha ubutumwa bwo gufatanya na za nyenzi, none zatwirayemo ziratwicirwa agashinyaguro. Bavandimwe dukunda, tubabazwa n'uko muri ako kaga turimo, bamwe muri musanga berekana ko bitabareba. Ubwo se kandi umwanzi wa Gahutu washigaje iki ngo adutsembe, ko ingufu zacu zitatanye? Harabibwira ko Museveni n'inyenzi bashaka kurimbura abakiga gusa, cyangwa inzu ya Perezida Habyarimana. Bazumirwa, ruribikiye n'umwana w'umunyarwanda kandi ngo ruriye abandi. Nimumenye neza ko umwanzi naturangiza arimwe azadukira. Nguhongera umwanzi amaribye. Murakeka se ko kuba mwaramufashije mumutiza amaboko yo gutsemba Gahutu gakiga, bizatuma bacira akari urutega? Ubwo se mwiyibagije ukuntu Habyarimana yabatonesheje? None se icyo bamwituye ntimukibonye? Ese ko bamwe muri mwe mwiyemeje kudutererana, bahitamo kwisunga no gutera inkunga gica ugambiriye kudutsemba, bazi ko nitumara gushira inyota y'inkota ya Gatutsi zaba irangiriye aho? Burya koko, niba hari abakibeshya gahunda y'inyenzi inkotanyi n'uko igitero kizakurikira icyagabwe mu Ruhengeri na Byumba kizaturuka i Burundi, none se ko twebwe Abahutu bo mu Majyaruguru tuzaba twashize, muzatabarwa nande? Koko barihima n'umwana w'umunyarwanda. Bahutu b'Induga, nimureke kwiyibagiza amateka y'u Rwanda. Abatutsi bafite uburyo bwinshi bubageza ku migambi yabo. Burya ubugome bw'Abatutsi si ubwa none. Ese muribuka amaraso y'inzirakarengane yamenwe n'umugabekazi Kanjogera? Yari afite inkota yitwaga Ruhuga. Iyo yabaga avuze ngo Ruhuga ifite inyota, bazanaga umwana w'umushishe w'Umuhutu bakamuha amata yamara kumwuzura inda, umwamikazi akayimushinga maze akamuhagurukiraho. Muribonera namwe ko kuva kera Umututsi adashobora kugoheka igihe Umuhutu agihumeka cyangwa atamuri munsi y'ibirenge. Ni ngombwa rero ko mumenye ko mwibeshya iyo mukeka ko gufatanya na Museveni kwa Habyarimana ubutegetsi hari agakiza bizabaronkera. Mwibagiwe se ko muri politiki ari umukino w'uburyarya? Harabibeshya ko nibamara guhirika Habyarimana cyangwa gutsemba abakiga,
bazigaranzura umututsi bakamusubiza ibugande. Ibyo no kwibeshya cyane. Inyenzi se zifashishije Museveni nizo zitazi kubara. Nibagira amahirwe wenda bazabona ubuja n'ubugaragu kuko gusangira ubutegetsi nibyo bishinyagurira. Ubwo se Museveni yaba yarakenesheje igihugu cya Uganda gura intwaro zo gutera u Rwanda agira ngo umuhutu w'induga cyangwa umukigaru utegeke. Ubwo se umututsi Museveni yaba yararinze kubaka etamajoro y'inyenzi nkotanye mu ishyamba rya Cuya agira ngo abahutu mukunde mutegeke u Rwanda. Ubwo se mwirengagije ibibera mu Burundi hafi yanyu aho imbaga nyamwinshi y'abahutu idahwema kwicwa. Abatutsi bahi Burundi biyemeje kwica bene wacu b'abahutu nk'abica insina nk'uko bikuye mu mugambi washyizwe ahagaragara n'uwahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri icyo gihugu ari Timon Simbananiye. Burya koko umuhutu amenye inda ntamenye inzigo, naho umututsi ni kariyo. Mumenye neza ko gatutsi atigeze yibagirwa ko Kanyarengo yavuze ko azavugana n'umututsi ari uko uruhara rwe rumaze kumera umusatsi. Ntabwo kandi gatutsi yibagiwe ko umuhutu w'induga ari we wari ku isonga mu bamukuye amata ku munwa mu mwaka w'1959. Yewe ngubwira wumva ntavunika, hari byinshi dusangiye kandi tuzira. Niba mushaka ku izina rya gahutu ridasibangana ku isi, nimushishoze murebe igikwiye. Abahutu turugarijwe mureke gutatanya imbaraga, mutiza umwanzi umurindi. Umwanzi wacu dusangiye ni gatutsi, nimureke kumuha icyuho. Nimuze twamagana ubwicanyi bw'inyenzi. Harya koko ikiremwa muntu kiba umututsi gusa abandi tuba ibiti? Ese ubwo nimubona ko amacakubira turanga? N'ibindi byose twaba tugirana bifite umuzi mu migambi ya gatutsi, wishakira icyuho ngabona uko turimburana n'imizi. Yego nta unanira umushukananira umuhana, ariko se kandi ni twebwe bazahajwe n'intambara. Bakunzi b'Intsinzi TV, mwese mwateze amatwi bimwe mu byari bigize ibaruwa mu Kinyarwanda yanditsemo. Mubashije kwiyumvira ingengabitekerezo Jenoside y'agatangaza yari yiganje muri iyi nyandiko. Mu gihe iyi nyandiko yasohokaga yakwirakwijwe ahantu hose mu gihugu na MRND na CDR, urwango ruyirimo rurenze uruvugiro. Nta kintu na kimwe gishobora kurusobanura kuko bamwe baragize bati rwose n'uwawe yaravanywe mu bye n'intambara ntiyagira urwango nk'uruboneka muri iyi nyandiko rumeze rutya. Iyi nyandiko mu buryo butihishiriye yagaragaza ko umututsi ari we mwanzi w'ibihe byose w'umuhutu, ndetse ikongera ikibutsa abahutu bo mu Nduga ko bagomba kunga ubumwe n'imbaraga na bene wabo b'abahutu b'abakiga bo mu majyaruguru y'igihugu mu kumurwanya bivuye inyuma mu buryo bufatika kandi bwumvikana. Iyi nyandiko yakanguriraga abahutu bo mu Nduga kuzitabira gushyira umugambi wa Jenoside yakorewe abatutsi mu bikorwa mu gihe yari kubitangijwe. Nubwo ibi byakozwe byose ntabwo leta y'abajenosideri ndetse n'akazu bigeze bareka kugira impungenge koko ko abahutu bo mu cyitwaga Nduga by'umwihariko muri perefegitura ya Butare bazatsemba abatutsi. Ni nayo mpamvu mu gihe hashyirwagaho guverinoma y'abatabazi, benshi mu bayigize bavukaga mu bice by'amajyepfo y'u Rwanda ku buryo bari gukangurira bene wabo gushyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside bigashoboka byoroshye. Aha nkibivuga nawe hisi utekereza ko koko Perezida Sindikubwabo yavukaga muri komine Shyanda muri perefegitura ya Butare, Jacques Kambanda wari minisitiri w'intebe nawe yavukaga muri perefegitura ya Butare muri komine ya Gishamvu, ndetse harimo na Paul na Nyiramasuhuko nawe yari wo mu majyepfo, ndetse rwose aba bantu bo mu bice by'amajyepfo y'u Rwanda ntako batagize kuko aka kazi bagakoze neza kugeza ubwo abatutsi benshi bishwe kandi bicwa nabi muri Jenoside yakorewe abatutsi babonetse muri perefegitura ya Butare. Kuko mu bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu mu mwaka w'2002 bugaragaza ko mu batutsi bishwe muri Jenoside yakorewe abatutsi, Butare yihariye abasaga 22%. Muri make icyo leta y'abajenosideri yashakaga ikora izi nzira zose, yaba kohereza abantu bavukaga mu majyaruguru kujya gukorera mu majyepfo ndetse no kwandika, hakiyongeraho gukwirakwiza izi nyandiko, ukongeraho no gushyiraho guverinoma y'abatabazi yari yiganjemo abavuka muri ibi bice yakigezeho kuko abahutu bo muri za perefegitura zitari za Gisenyi, Ruhengeri na Byumba bahagurutse bagatsemba abatutsi ku mugaragaro, nyamara bari barabagabiye ndetse baranabashyingiyemo. Ibi byanatumye usanga muri izi perefegitura mu gihe cya Jenoside abantu barishwe n'abo bafitanye isano, umwana yica umubyeyi cyangwa se umubyeyi yica umwana, umugabo yica umugore, ndetse n'ibindi byagora umuntu muzima utekereza kubyiyumvisha. Nsoza kuri iyi ngingo n'uko icyo ari kimwe mu bimenyetso ntagereranywa by'uburyo Jenoside yakorewe abatutsi yateguranywe ingufu nyinshi kugira ngo abatutsi basaga miliyoni imwe bicwe mu gihe kingana n'iminsi ijana. Iki kiganiro gisoreje ahangaha, rero ndashimira mu mwese mwadukurikiranye n'aho ubutaha mu bindi biganiro byacu, kandi ndakwibutsa ko iki kiganiro wakurikiranye cyateguwe na Bizimana Christian.
naho giye wagitunganyije nkana kikugezaho mu majwi nitwe Rike Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Guhera mu myaka 1950 abantu batangira kubyinuba ku mugaragaro. Muri za 55-56 abahutu bamwe bari barize amashuri batangira kubyandika binubira ubwo butegetsi bubi bw'agahato. Ubwo butegetsi bwari bugizwe n'abantu bakeya bakandamizaga abantu benshi kugira ngo rubanda nyamwinshi abahutu benshi bari bagize icyo gihugu n'ubaki kigize nabo bagire agaciro mu gihugu cyabo bitwa Inyenzi. Inyenzi twari udutsiko tw'abasirikare babo bagaragazaga gutera ngo bongere basubize ubutegetsi bwabo. Icyo gihe ntibabishoboye. Nari ntunze ibintu byinshi mu gihugu. Nari ntunze amazu, nari mfite amasambu, nari mfite ibikoresho byo mu rugo byinshi. Baturage bari barasabwe kurinda amakomune yabo, amasekiteri yabo n'amaserori yabo. Bari barasabwe gushyiraho amazamu ngo barebe abantu binjira, abantu basohoka. Abasirikari ni ingufu za Leta. Leta yashyizeho kugira ngo zirinde ubusugire bw'igihugu, zitabare ahakomeye abaturage badashobora. Ariko muri iki gihe kibi twe turifuza ko izo ngufu za kunganirwa n'ingufu z'abaturage bose twese. Tugomba gukora rero cyane cyane kwibanda ku bibihije byoroheje bikaza hanyuma. Nta minota nk'itanu yashize abambere batarapfa ikirangira ko hari bamaze gutangwa nyine. Ubwo nyine abantu barapfa icyo gihe hapfa, ndumva harapfuye abatutsi benshi bari basigaye, benshi bari basigaye. Urebye nta hari hapfuye abantu b'abakare bamwe babi cyane nyine, ntuza bamwe batinyaga nyine ntuza cyane. Ariko ubundi abandi hari abantu bari bagiye barwanaho cyane gutyo nk'imiryango nyine y'abahutu ikagenda barwanaho nyine abantu kubera ko uburyo babanye n'ibyose nyine. Ariko nyine hajeho ibyo ngibyo nyine. Hari uwitwa Furaha na Fazari na Mugabo na Sira na Renadeta na Matiyasi na Toto nabo n'abandi. None babicishe umuhoro. Hari abantu hari inzu twagiyemo icyo gihe, numva hari harimo nk'abantu nka batandatu. Aho naho nahishemo umuntu abandi nabo ntuza turi kumwe nabo barabica. Ubundi abo twishe ni umunani, noneho abagiye ni nka bane. Kenshi abantu bibaza ukuntu Dr. Theodore Sindikubwabo wahoze ari umuganga w'abana wari umunyempuhwe akaba n'umuhanga akaba umunyempuhwe mu gufasha abana babaga barembye yaje guhinduka umwicanyi ruharwa warimbuye benshi mu bana bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, akica benshi mu bana yari ashinzwe kuvura, dore ko ari nabyo yari yarigiye. Kenshi abantu iyo bavuga kuri Leta y'abatabazi n'uburyo yateguye Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse ikayishyira no mu bikorwa, bakunda kwibanda ku ruhare rwa Minisitiri w'Intebe w'iyi guverinoma Jean Kambanda ndetse n'abandi ba minisitiri batandukanye babaye muri iyi guverinoma barimo Madamu Paul na Nyiramasuku. Ariko ntibagaruke cyane ku ruhare rwa Perezida wa Repubulika muri iyo Leta y'abatabazi ariwe Dr. Sindikubwabo Theodore wayoboye iyi Leta kuva tariki ya 8 z'ukwezi kwa kane 1994 kugeza ahunze tariki ya 17 mu kwezi kwa karindwi 1994. Benshi harimo n'abashakashatsi ntibakunze kuvuga ku ruhare rw'uyu mugabo Sindikubwabo Theodore, nyamara n'umwe mu bantu bakwirakwije ingengabitekerezo ya Jenoside igihe kirekire ndetse anakangurira abaturage b'Abahutu kwishora muri Jenoside batsimba Abatutsi. Reka rero mu kiganiro cy'uyu munsi tugaruke ku buzima bwihariye bwa Theodore Sindikubwabo. Reka tuvuge ku rugendo rwe rwa politiki yaciyemo n'uko yitwaye mu mirimo yakoze yose n'ibindi bitandukanye. Iki ni ikiganiro Ibyahishwe, aho tugiye kugaruka kuri Dr. Sindikubwabo Theodore. Iki kiganiro ugikurikira ku Ntsinzi TV nk'uko bisanzwe, wagiteguriwe na Bizimana Christian afatanije nanjye Prudence Nsengumukiza. Theodore Sindikubwabo yari yaravutse mu mwaka 1928 avukira ku musozi wa Zivu muri Shyanda ahari muri teritwari ya Astrida mu cyahoze ari Butare. Nyuma haje kuba muri komine Shyanda muri prefecture ya Butare ubu ni mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo.
Sindiko bwabo yari umuhungu wa Semutwa Zakaria na nyiramanu wa Jidite Isumubyara yari umukozi w'abazungu w'abamisioneri b'abagatolika irerazanye nabo isave bimukanye abari na hashakira umugore nyina wa Sindiko bwabo Theodore witwa nyiramanu wa Jidite. Sindiko bwabo yavukiye ahisave aba ariho anigira amashuri yabanza ariko nyuma ababyeyi be bimukira igisagara ariho yakuriye. Avuye mu mashuri yabanza yakomereje yisumbuye mu ishuri rya Groupe Scolaire d'Astrida ryo mu mujyi wa Butare ryaje guhinduka Groupe Scolaire Officielle de Butare. Ubu ni mu ndatwa n'inkesha school aha yaharangije mu mwaka w'1953 mu ishami ry'ubuvuzi rya assistant médical. Sindiko bwabo Theodore yashakanye na Bampire Vrediana babyarana abana 12 barimo abakobwa 8 n'abahungu 4. Akimara kurangiza ishuri yese atangira gukora umwuga w'ubwunganizi mu kuvura aho yakoraga mu bigo nderabuzima bitandukanye nk'icya Gisagara, Rwamagana ndetse no ku Gikongoro mbere y'uko ajya muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda aho yaminuje mu kuvura abana pediatri. Mu myaka ya 1950 Theodore Sindiko bwabo ari kumwe n'abandi bagabo bari baraciye mu ishuri bagize uruhare rukomeye mu gutangiza ibitekerezo by'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ubundi byarangiye 1994 ihitanye Abatutsi basaga miliyoni n'Abahutu batari bashyigikiye ibitekerezo bya politiki y'ivangura. N'igikorwa atangiye ari kumwe n'abandi bavukaga mu gace ka Save barimo Habyarimana Joseph Gitera, Aloyizi Munyangaju, Gasingwa Germain, Rugira na Nzeyimana ndetse n'abandi batandukanye. N'ubundi aka gace abose bari baravukiyemo ko n'icyahoze ari Gitarama habaye moteri y'ingengabitekerezo ya Jenoside ahanini bitewe n'uburyo Kiliziya Gatolika yari higanje ku bwinshi. N'aho Abanyarwanda benshi bahera bagaragaza ko Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo ibashe kugira ku rwego yagezeho Kiliziya Gatolika yabigizemo uruhare rukomeye. Sindiko bwabo ari kumwe n'abagabo twagarutseho haruguru bari barangajwe imbere na Habyarimana Joseph Gitera bashinze ishyirahamwe rya Aprosoma hari tariki ya mbere mu kwezi kwa 11 1957 ryaje guhinduka ishyaka tariki ya 15 mu kwezi kwa kabiri 1959. Benshi babanye na Sindiko bwabo akiri muganga ndetse banamubonye agikora ku kazi atarajya muri politiki bemeza ko yari umuntu wagwaga neza kandi w'impuhwe nyinshi ngo ku buryo yajyaga anavura abantu akarenza amasaha y'akazi ndetse yewe ngo n'abana babaga barembye yajyaga batwara mu modoka ye akabageza mu rugo cyangwa akabajyana iwe akaba ari hajya kubavurira. Ariko ngo kugenda n'abandi banyesave barafite ingengabitekerezo ya Jenoside niwe yagiye ajya muri uyu murongo aza kwisanga yaguye muri uyu murongo kugeza ubwo abaye ku isonga mwayoboye ibikorwa bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ku ngingo yo kuba Sindiko bwabo Theodore yarabanje kuba umuganga muzima yagarutswe n'abatangabuhamya batandukanye baganiriye n'umushakashatsi Charles Habonimana wakoze ubushakashatsi kuri iyi ngingo. Umwe muri abatangabuhamya yaragize ati nzi Sindiko bwabo kuva ndi muto ubwo ari muganga hano ku Gisagara nyuma yaje ku Gibutare aho yakoraga nka muganga w'abana yari umuganga mwiza. Uyu mutangabuhamya kandi yakomeje agira ati ndibuka ko umunsi umwe namushyiriye umwana wanjye wari ufite umuriro mwinshi icyo gihe yamwitayeho ambwira ko impamvu y'uwo muriro ari uko umwana yaratangiye kumera amenyo. Undi mutangabuhamya yagarutse ku buryo yababajwe n'ukuntu Sindiko bwabo Theodore yahindutse ndetse agahinduka umwe mu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi no mu bakongeza ingengabitekerezo ya Jenoside. Nyuma yo kwivuza na Habyarimana Joseph Gitera mu mishinga yo gushinga ishyaka rya Prosoma ryagaragaje indi sura ya Sindiko bwabo abantu batari bazi yahise yirondera muri politiki y'imakazi ivanguramoko. Ni politiki yamenyekanye cyane kuri Joseph Gitera n'abarwanashyaka be mu ishyaka rya Prosoma. Ibyo kuba mu ishyaka rya Prosoma byamuhesheje amahirwe yo kugaragara muri guverinoma yashyizweho nyuma yo kuvanaho ubwami mu gikorwa cyabereye Igitarama tariki ya 28 mu kwezi kwa mbere 1961. Ni igikorwa cyamenyekanye nka coup d'etat do Gitarama. Aha perezida yagizwe Mbonyumutwa Dominico noneho Kayibanda Gregoire abaminisitiri w'intebe. Sindiko bwabo Theodore yaho umwanya wa minisitiri ushinzwe ibya tekinike yaba minisitiri w'ibijyanye n'ibya tekinike hashize amezi 9 ari muri guverinoma tariki 26 mu kwezi kwa 10 1961 hongeye kuba impinduka muri guverinoma noneho perezida wa Repubulika Dominique Mbonyumutwa aregura asimburwa na Kayibanda Gregoire kuri uwo mwanya. Ni no kuri uwo munsi Kayibanda nka perezida mushya yashyizeho guverinoma yindi yari igiye gusimbura yari iriho. Theodore Sindiko bwabo yasabwa minisitiri y'imirimo ya leta ndetse guverinoma ni nayo yakomeje gutegeka u Rwanda na nyuma y'ubwigenge. Gusa bigeze mu mwaka wa 1963 Sindiko bwabo Theodore yavuye muri guverinoma umwe mu bamuzi yavuze ko Sindiko bwabo yirukanywe na Kayibanda ngo kuko ashobora kuba yaramukekaga ko ari Umututsi. Sindiko bwabo akiva muri guverinoma yasagira igitekerezo cyo gukomeza amasomo yo muri kaminuza
nibwo tariki ya kabiri mu kwezi kwa 11 mwaka wa 1963 ari kumwe n'abagenzi be 14 yahise yinjira muri kaminuza nkuru y'u Rwanda yari maze igihe gito ifunguye imiryango ndetse yaje kwirangizamo mwaka wa 1969 aho yari afite impamyabushobozi mu buvuzi bw'abana. Nyuma yahangaha Theodore Sindikubwabo yaje kugaruka muri guverinoma ya Kayibanda tariki 21 mu kwezi kwa kabiri 1972 ubwo Perezida Kayibanda yakiraga abaminisitiri bashya muri guverinoma agashinga Sindikubwabo minisiteri y'ubuvuzi. Uyu ni mwanya yagumyeho kugeza tariki ya 5 mu kwezi kwa 7 mwaka wa 1973 ubutegetsi bwa Kayibanda bwari kugana Perezida Habyarimana Juvenal muri kudeta yabaye mu ijoro ryo kuwa 5 Nyakanga 1973. Abanyapolitiki benshi bari kumwe na Kayibanda muri guverinoma ye barafunzwe ariko Sindikubwabo Theodore we ntabwo yigeze afungwa cyangwa ngo yicwe nk'uko byagendekeye abandi. Benshi mu bari begereye Sindikubwabo Theodore muri ibyo bihe bemeza ko yacijwe n'ubucuti yari afitanye na Colonel Lolace Rubuga wari umwe mu basirikare bakomeye mu butegetsi bwa Perezida Habyarimana Juvenal. Ubucuti bwe na Colonel Serubuga bwamufashije kwisanga mu butegetsi bw'abantu bo mu majyaruguru biyitaga abakiga baramaze guri ku butegetsi bwa Kayibanda muri politiki ironda kare n'ironda bwoko bashingiyeho. Theodore Sindikubwabo yakomeje gukorana na Perezida Habyarimana nubwo zari zihinduye imirishyo kubera ubucuti yari afitanye na Colonel Serubuga wari ufite ijambo rikomeye mu butegetsi bwa Habyarimana. Muri iyo nzira rero Theodore Sindikubwabo yahawe umwanya mu nteko ishinga amategeko nk'umudepite mu mwaka wa 1982 ndetse no mu mwaka wa 1989. Theodore Sindikubwabo yatorewe kuba perezida w'inteko ishinga amategeko yari ifite izina rya CND. Uburyo ayo matora yakozwe bivugwa ko atabaye mu mucyo yagarutsweho na Christophe Mfizi mu nyandiko ye yise Réseau Zéro yakoze mu mwaka wa 2006. Inyandiko Mfizi yayikoze afashe ubushinjacyaha bw'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda iya Arusha. Benshi mu bakurikiranye hafi aya matora y'abadepite bagaragaje ko mu mwaka wa 1988 ubwo habaga gutora abadepite bazahagarara perefegitura ya Butare Theodore Sindikubwabo yari yatsinzwe ariko Sindikubwabo yibirwa umwanya nyamara yari yatsinzwe amatora. Amatora ngo yari yatsinzwe n'uwitwa Rutahintare. Ibi byemejwe na Christophe Mfizi ubwo yagarukaga ku kiganiro yagiranye na Theodore Sindikubwabo nyuma y'amatora aho yamugaragarije ko we yumvaga neza ko yatsinzwe. Sindikubwabo yabwiye Mfizi ati natashye numiwe mu gitondo nafunguye radio kugira ngo numve amazina y'abandi badepite bari batsinze mu zindi prefegitura. Abanyamakuru basomye amazina y'abatsinze maze bageze kuri Butare numva bavuze izina ryanjye mu batsinze ndetse n'amajwi menshi cyane. Natekereje ko ari ikosa ko bibeshye cyangwa se ko habaye ikosa mu kuba ngaragara kuri iyo liste y'abatsinze kuko narinze ibyavuye mu matora. Aha icyumvikana neza nuko Sindikubwabo nawe yatangajwe nuko yatsinze aya matora yari yiteze yuko agiye gutsindwa yongeye kwisanga mu nteko nshinga amategeko mu gihe arimo yibaza ibimubayeho. Yahise yakira telefone idasanzwe imwifuriza intsinzi. Uwari umuhamagaye ntabwo ari undi uwo ari we wese wari upfuye kuboneka yari Perezida wa Repubulika General Major Juvenal Habyarimana. Nyuma y'igihe gito bibaye abadepite bamaze gutorwa muri za prefetura zose tariki ya 8 mu kwezi kwa mbere 1989 abadepite barahuye bituramo abayobozi ahano ku majwi 70-70 Sindikubwabo yagizwe perezida w'abadepite bari bahuriye mu kitwa CND. Muri ayo matora yo guumwanya ukomeye Sindikubwabo icyatangaje abantu nuko Andrea Ntagerura waruhangaye nawe kuri uyu mwanya yamutoye ku buryo Sindikubwabo yabonye amajwi yose. Ahani naho abantu benshi bibaza bati hongeye kubaho lobbying idasanzwe kuko ntiwumva uburyo Andrea Ntagerura bari bahanganye niwe yamutoye muri aya matora akagira 70-70. Uyu mwanya wagumyeho kugeza mu kwezi kwa mbere mwaka wa 1994 ubwo haragiye gushyirwaho guverinoma ihuriweho. Sindikubwabo ntabwo yari ku rutonde rw'abadepite bagomba guhagararira MRND muri inteko. Yasubiye Butare aje gufungura ivuriro ryigenga aho yabaye amezi atatu yose kuva mu kwezi kwa mbere 1994 kugeza tariki ya 8 mu kwezi kwa 4 1994 ubwo agirwaga Perezida wa Repubulika muri Leta y'Inzibacyuho yamenyekanye ku izina rya Leta y'Abatabazi. Leta y'Abatabazi iri zina rirazwi cyane kubera impamvu yihariye ijyanye no gushyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Perezida Habyarimana agipfa abato babaheza nguni bashagutse mba Abatutsi mu mugambi wa Jenoside bahise batangiza ibikorwa byabo byo gushyira mu mugambi wa Jenoside mu bikorwa. Aka gatsiko rero kavuze yuko kari gushyira ibintu mu murongo. Icya mbere kakoze kwari gushyiraho ubutegetsi bugomba gushyira mu bikorwa Jenoside no kuyikurikirana mu buryo bwuzuye. Nyuma y'urupfu rwa Habyarimana ugendeye ku by'amategeko yateganyaga ahagomba gukurikizwa amasezerano ya Arusha ubutegetsi bukajya mu biganza bya Minisitiri w'Intebe Agathe Uwiringiyimana. Ibi ariko ntabwo agatsiko karimo kabyifuza. Colonel Theoneste Bagosora na bagenzi be
bafashe umwanzuro wo kwica abanyapolitiki bose batari bashyikiye uwo mugambi barimo na Agathe Uwiringiyimana. Nibwo rero ku matariki ya 7 n'8 mu kwezi kwa 4/1994 habaye inama yahuje amashyaka MRND, MDL Power, PL Power ndetse n'abandi batandukanye barashyikiye umugambi wa genocide bazwi mu mashyaka nka PDC na PSD. Aba rero nibo bafashe umwanzuro wo gushyiraho guverinoma yagombaga kuba inzibacyuho. Iyi guverinoma niyo yashyizweho rero yita guverinoma y'abatabazi, aba ngo bari baje gutabara igihugu. Iyo leta rero niyo yari iyobowe na perezida wa repubulika Dr. Theodore Sindikubwabo na minisitiri w'intebe Jean Kambanda. Abari bagize guverinoma muri leta barahiye tariki ya 9/4/1994. Kuri Sindikubwabo Theodore yari ari Butare mu gihe perezida Habyarimana yapfaga, ngo amakuru ko yagizwe perezida wa repubulika yabwiwe na General Marcel Gatsinzi wayoboraga ingabo z'u Rwanda mu gace ka Butare. Ngo ayo mubwiye bwo bombi bari bari kumwe mu modoka ubwo berekezaga i Kigali ku itariki ya 8 mu gitondo. Ku rundi ruhande, uyu Gatsinzi nawe yaragizwe umugaba mukuru w'ingabo za FAR. Umwanya wari usanzweho General Nsabimana Deogratias bita Castari warapfanye na perezida Habyarimana. Umwe mu batanga bahamya wari uhari yagarutse ku buryo Dr. Sindikubwabo yaje kurebwa n'abasirikare barindaga umukuru w'igihugu ngo bamujyane i Kigali. Mu gitondo cyo ku itariki ya 7/8, abarindaga umukuru w'igihugu baje aho Sindikubwabo yari atuye baramufata bamujyana i Kigali. Yakomeje agira ati, ntitwamenye aho bamujyanye ndetse n'impamvu bamujyanye kugeza ubwo twumvise ko yarahiriye kuba perezida wa repubulika wa leta y'inzibacyuho. Mu rugendo rwe nubwo yibiwe akabanga na General Gatsinzi, noneho byabaye impamo ageze i Kigali. Akimara kugezwa aho yagombaga gutura, yese yakira itsinda ry'abayobozi bakuru b'ishyaka rya MRND ryarimo Ngirumpatse Matayo wari perezida waryo, Edouard Karamira wari vice perezida waryo ndetse na Joseph Nzirore wari umunyamabanga w'iri shyaka. Bamubwiye ko bamugiriye icyizere cyo kumugira umukuru w'igihugu. Iyi deal aba bagabo bahaye Sindikubwabo ntiyigeze ayanga, kuko perezida byari ikintu atari kwanga. Ku mukuru w'igihugu kubwe byari gukabya inzozi. Kurahira kwe tariki ya 9/4/1994 byarihuse, ku buryo nta muntu n'umwe wo mu muryango we wari uhari, yewe n'umugore we ngo ntiyari ahari. Akimara kurahira yahise atangira imirimo ye. Murabyibuka Sindikubwabo yari asizwe ku rutonde rw'abadepite ba MRND bagomba kujya muri guverinoma y'inzibacyuho bateganywaga n'amasezerano ya Arusha rero kugirwa perezida wa repubulika muri leta y'inzibacyuho. Yabonye amahirwe akomeye cyane yo kongera kugaruka muri politiki. Jyewe Yohani Kambanda, ku izina ry'Imana ishobora byose, ndahiye u Rwanda ko nzatunganya imirimo nshinzwe, ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda n'umukuru w'igihugu, kandi ko nzaharanira ibyagirira avuka Rwanda bose akamaro, nubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Nagira ngo nishimire dushimire abagize iyi guverinoma twashyizeho, cya mbere ko bose biyemeje kudufasha kugira ngo muri iyi minsi igihugu cyacu gikeneye ingufu z'abana bacyo, cyane cyane abitanga kurusha abandi, igihugu cyacu dushobore kugitabara. Ndagira ngo dushimire kandi mudufashe ku buryo bw'umwihariko ingabo z'igihugu cyacu zafashe iya mbere rugikubita, tukimara kugira ibyago abanzi b'igihugu bagihekuye, zigakora uko zishoboye kose nk'uko zibisanganywe, zikagerageza kubungabunga umutekano w'Abanyarwanda cyane cyane hano mu murwa mukuru w'u Rwanda. Mu gihe perezida wa repubulika yayoboye inama nyinshi za guverinoma akangurira abahutu kwica abatutsi ndetse akabikangurira n'abaminisitiri batandukanye bari kumwe muri guverinoma y'abatabazi, yagiye ashyiraho ingamba zitandukanye z'uburyo ubwicanyi buzakorwa hatandukanye mu gihugu. Iki ni igikorwa nawe ubwe yitabiriye, nawe agakangurira abahutu kwica abatutsi ndetse aho babaga bageze hose abategetsi bakuru bakanguraga abayobozi b'inzego z'ibanze bava muri za prefegitura za sire n'amasegiteri gukora genocide kuruta uko babikoraga. Ku ngingo yo gukangurira abahutu kwica abatutsi, Sindikubwabo arihariye ko yageze hose abaturage babishyize mu bikorwa, bumvaga ko ijambo riturutse bukuru bihawe umugisha na perezida kandi batagombaga kumusuzugura. Nyuma y'uko leta y'abatabazi ihunze ikava mu mujyi wa Kigali ikerekeza i Gitarama, yakomeje gahunda yo gukangurira abaturage b'abahutu kwica abatutsi. Ubwo leta y'abatabazi yahungaga ivu Kigali
yerekeza imurambi muri Gitarama aho yereje gukorera mu mudugudu wa Misizi mu murenge wa Ruri mu karere ka Muhanga ngo abategetsi bahise bakangura abahutu kwica abatutsi. Sindiku bwawe ubwe nawe ngo yaraharafata ijambo. Abatanga bamye bemeza ko nyuma y'iminsi ibiri Sindiku bwavuze ibi interamwe zari ziyobowe n'uwitwa Uwamahoro zisha abatutsi. Nubundi akiri Gitarama ku itariki ya 15 mu kwezi kwa kane 1994 Perezida Theodore Sindiku bwabo yasuye segiteri ya Musumba muri komini ya Nyamabuye mu cyahoze ari Gitarama aho yaganirije abaturage bari bahuriye ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Musumba. Ababwira ko bagomba kuba maso bakishungira umutekano bakarwanya umwanzi wabo umwe rukumbi ari we Mututsi. Ku itariki ya 18 mu kwezi kwa kane 1994 Perezida Sindiku bwabo yerekeje ku Gikongoro aho yahuye n'abari bagize inama y'umutekano ku rwego rwa prefegitura abakangurira gukaza ibikorwa byo guhiga umwanzi. Umwanzi nanone yagarukagaho ngo ni Umututsi. Sindiku bwabo rero amaze gukuraho Perefe Jean Baptiste Habyarimana yagiye Nyakizu muri komini Nyakizu ahandi bari bakoze genocide cyahinda ajya Nyakizu kubashimira ko bakoze genocide. Reka mbasomere agace k'ijambo yavugiye ku itariki 18 z'ukwa kane 1994. Yaravuze ati baturage ba Nyakizu nubwa mbere mubona uruzinduko rw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda naje kubashyigikira no kubashimira ibikorwa byanyu muri ibi bihe bikomeye. Nintaha ndaboherereza abantu bo kubafasha gukomeza aka kazi murimo kandi ndaza kureba nuko nabagenera igihembo mukore nko muri 59. Urumva agiye kubabwira nibo batangiye kwica bariho barica bamaze kubikora atangiye avuga ati nge naje kubashimira ni ntahanda nabagenera igihembo kubera ko mwakoze neza kubera ko mwisha abatutsi kubera ko mwakoze genocide ati ni mukore nko muri 59. Nous sommes descendus sur les lieux sur place. Nous avons rencontré la population chez elle. Nous avons donné l'ordre au préfet, au bourgmestre. Et le calme est revenu 2 semaines après la mise en place du gouvernement déjà. Il y a ici ou là, de façon sporadique, l'expression de ma visite à Boutaré. Et vous avez l'impression que les gens ont pris au pied de la lettre ce que vous leur disiez? Les gens, s'ils ont pris à la lettre ce que je disais, qu'il faut travailler pour le ménage, ou bien s'il y en a qui ont interprété ma parole et ma pensée autrement, ça, je ne sais pas. Vous n'avez, vous nous l'assurez, Monsieur le Président, donné aucun ordre. Je n'ai donné aucun ordre dans le sens d'affrontement entre les populations. Au contraire, j'ai plutôt donné l'ordre de vaquer à ses occupations habituelles. C'est ce qu'on appelle Gukora. Faire votre travail, vaquer à vos occupations habituelles et ne pas vous livrer aux affrontements. Yasuye prefegitura ya Butare ahangaha ibutare hari iwabo wa Sindiku bwabo hakaba hari n'ikibazo kubera ko genocide itari mikorwa nko kandi byagendaga kubera ko ari prefe wa Butare bwana Dr. Habyarimana Jean Baptiste yereranze ko genocide ikorwa mu cyahoze ari Butare. Sindiku bwabo n'uri ministri w'intebe Jean Kambanda bafashe ijambo bakangurira abaturage muri makomini atandukanye arimo Maraba na Nyakizu no mu mujyi wa Butare gutangira akazi bagatangira gushyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi. Sindiku bwawe nawe ntuzi mwirukanye muri ayo matariki yo 18 nawe amanukana hano n'abajepe. Ubwo rero kuri 19 ninjoro nibwo batangiriye kuri ka Professeur Karenzi Claveri kuri tariki ya 20 byatwara gicanda umwamikazi. Tariki ya 17 Mata mu mwaka w'1994 nibwo ari president wa guverinoma yiyise iy'abatabazi Sindiku bwabo Theodore yavugiye ijambo rutwitsi ryakanguriraga abahutu gutsemba abatutsi. Mukaruyonza Patrice warokokeye genocide yakorewe abatutsi aha kuri paruwasi gatulika ya Simbi avuga ko abatutsi bari bahungiye hano bagerageje kwirwanaho ariko bikanga bikaba iby'ubusa. Sindiku bwabo yarababwiye ngo ntihagire ubacika, turashaka ko abana bazavuka nyuma bazajya babaza abatutsi uko basaga. Ku itariki ya 21 mu kwezi kwa kane 1994 yari akiri mu cyari prefegitura ya Butare noneho yerekeje ku ivuko aho yavukaga muri suprefegitura ya Gisagara maze ageze ku biro by'isuprefegitura ahakoreshereza inama yitabiriye n'abaturage batandukanye barimo n'abatutsi impunzi bari bahahungiye. Mu batangabuhamya bari muri iyo nama babigarutseho bati yahamagaye amazina y'abagabo babiri yari azi neza barimo umwe w'umututsi ndetse n'undi w'umuhutu ababaza niba bazi ibyabaye mu 1959 ngo urangije arababwira ngo ubutumwa busigaye
barabuhabwa na bari suprefe na baburugumesiri akigenda nibwo suprefe nta kuri rya Dominique yese tegeka yuko bicwa ibikorwa bya president Siniko bwabo mu cyahoze ari Butare bimukiri imbere cyane mu hatunye prefecture ya Butare izimbere y'izindi zose mu kwica mure munene w'abatutsi nubwo genocide yahageze nyuma mu bicwa muri genocide Butare no yihari igice kinini cyo hejuru kuko hishwe abagera kuri 22% kwijana ku batutsi bose bishwe muri genocide abandi president Siniko bwagirira uruzinduko ntakangura abatutsi kwica abatutsi afashijwe na prefe Clément Kayishema ingabo ze zimaze gutsindwa urugamba zahungiye mu cyahoze ari Zaire aho yahungiye nabakomeza kwa mu mujyi wa Bukavu niho Siniko bwa Théodore yakomeje kubana n'umuryango we nubundi leta y'abatabazi yarayoboye yakomereje akazi mu mujyi wa Bukavu umuryango wabaga mu nkambi ya Mpazi mujyewe yabaga mu mujyi wa Bukavu yakomeje kwitwara nka president ndetse anafatwa nk'abwo kuko yasuraga inkambi zitandukanye ahumuriza impunzi azibwira yuko ibintu bizongera kugenda neza yanajyaga inama kandi n'abasirikari ngo bisuganye ko bazongera gutera igihugu dore ko yasuraga abasirikare baratandukanye aherekejwe na General Gracie Kabirigi Sindiko bwabo Theodore wabaga mu nkambi Bukavu witwaraga nka president yageze harakena abaturage batangira kumusuzugura ko babonaga yuko nawe ubuzima bwa mujyanaga habi yasige ntandi mahitamo afite maze agurisha imodoka yagendagamo yitwa VW Jetta ku madora y'abanyamerika 400 abatangabanye bari kumwe nawe benshi bo mu muryango we bagaragaza ko byari bigeze mu gihe gikomeye cyane Sindiko bwabo no muryango batari bagishoboye kubona ikibatunga byageze mu kwezi kwa gatandatu 1996 ndetse yararambiye kuba president atanagikoresha izina rya president muri iki gihe ingabo za Laurent Désiré Kabila za AFDL zari ziri gukora ibitero muri Congo zifashijwe n'inkotanyi kugira ngo bahirike umunyagitugu Mobutu Sese Seko ku kumwendu wa Zabango ubwo abasirikare ba AFDL baramaze kugira muri Congo wari ministri w'intebe Jean Kambanda yahungiye Nairobi Sindiko bwabo ntago yashoboye guhunga ngo arenge Goma ahubwo yesemo gusigarana n'impunzi ariko nyuma yabonye bikomeye nafata gahunda yo guhunga nibwo barinze bafashe imodoka ngo bahungire Goma ariko bageza hitwa Nyabibwe hafi ya Goma nibwo bamenye makuru y'incamugongo yuko udutse twa Kawuzi na Goma twari twamaze gufatwa n'ingabo za Kabila ndetse n'inkotanyi bahise burira umusozi wa Shanji bagana Warikare umwe mu bari kumwe nawe yagaragaje ko batwitse imodoka zose bari bafite kuko ngo nta kimodoka zari zikibamariye berekeza Warikare Sindiko bwabo nabo bari kumwe hamaze icyumweru cyose ariko na nyuma intambara irahagera bimukira ku musozi wa Numbi muri ibihe president Sindiko bwabo yari umuntu ushaje cyane kuko afite imyaka iri hafi kugera kuri 70 ngo yatangiye kugorwa cyane no kugenda agaragaza ibimenyetso by'umunaniro maze abwira bari bashinzwe umutekano we ko bamufasha bagafata umwanzuro wo kumuheka maze baramuheka ariko nanone iyo by'ubusa bakomeza kunanirwa dore ko barimo burira imisozi ubwo yisabye abamucungiraga umutekano ko bari kumwirasira ni icyifuzo cyanyuma cyari kigoye mu buzima bwe yasabye asaba bari bashinzwe gucungira umutekano ko bamurasa abarashinzwe gucunga umutekano we ngo basanze nta kundi byari kugenda kuko inkotanyi zigeze hafi kandi ngo kumufata mpiri yifataga nkaho bwari kuba ari ubugwari baramurasha arapfa agwaho ngaho hari mu kwezi kwa 9 hagati mwaka wa 1996 Sindiko bwabo apfa umwe mu batanga bamenye babibonye n'amaso ye no muhungu we Cesar yishwe n'uwamurindiraga umutekano ubuzima bwe burangirira aho ngaho iherezo rya Sindiko bwabo ryabaye iryo amaze kuraswa n'uwamucungiraga umutekano nyuma yuko yabonaga nta ngufu zo gukomeza guhunga yari agifite kandi ingabo z'inkotanyi n'ingabo za Laurent Désiré Kabila zari zisumbirije agace bari bahungiyemo iki ni kiganiro ibyahishwe aho twagaruka ku buzima bwa Dr Sindiko bwabo Théodore wabaye umuganga akaza guhinduka umwe mu bari ku isonga yo gutegura umugambi wa genocide no kuwushyira mu bikorwa.